Haleluya, haleluya. Nitwa Twahirwa Emi, agira ngo dufatanye uyu munsi muri iri jambo, dufatanye kwiga ijambo ry'Imana. Uyu munsi ni umunsi mwiza Imana yaduhaye, umunsi wa 20 w'uku kwezi kwa 10. Kuba tuwugezeho suko turi beza, ntago ari uko dukomoka ahantu heza, ahubwo ni urukundo rw'Imana rutagira akagero. Mupapa, mumama, musore nawe mukobwa, nishimwe ry'Imana kuba uyu munsi turi amahoro. Imana yacu ibahereza umugisha. Hanyuma rero tutarajya kure, reka dusenge Imana tuyishimire ibyiza yadukoreye. Agataho abatameze neza, abagize ibyago, abababaye, ababuze ababo, mwihangane. Yesu Kristo ni umutabazi kandi ahari kuturengera. Bimubwire, mwegere bimubwire, upfuka mu bimubwire, amarira wumva kuzuye igituza, wumva kuzuye mu maso, mwegere bimubwire. Yesu ni umutunzi w'imbabazi kandi nyinshi. Munyemerere dusenge. Mwami Yesu, tuguhaye icyubahiro, turagushimiye kushobora byose, tugushimiye imbaraga zawe n'ijambo ryawe, mwami ry'umwuzuro. Turakwinginze kugira ngo uvugane natwe ubinyujije mu ijambo, kandi umwuka wera arondora imitima yacu ndetse yereke igikwiye. Ineza yawe, ubuntu bwawe, urukundo rwawe bibe iwacu, bibe mu ngo zacu, bibe mu miryango yacu, bibe mu mitima no mu buzima bwacu bwa buri munsi. Urakoze, tuguhaye icyubahiro, ishimwe ni iryawe. Amen. Haleluya. Duhereze Imana icyubahiro mu mitima, ndetse na buri muntu wese ahereza Imana icyubahiro uko abyumva, aho uri hose uhereza Imana icyubahiro. Ndagira ngo twigane ijambo ry'Imana, twige ku cyo Uwiteka agutegeka. Uwiteka aragusaba iki? Niki wakora imbere y'Uwiteka kikakubeshaho? Ese ni ugusenga ukarira? Ese niki wowe wamaze kwakira Yesu Kristo, niki wakora? Uribaza ngo ese abatarakijijwe ko babayeho neza kuturusha? Ariko hari icyo ukwiye gukora, hari icyo ukwiye gushaka kugira ngo ubeshweho nacyo. Turasoma igitabo cy'Abalewi 8, turasoma umurongo waho wa mbere kugera ku murongo waho wa 5. Ni naho turi busome gusa. Haravuga ngo, Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisiraheli uti, ndi Uwiteka Imana yanyu, ntimugakore nk'ibyo abo mu gihugu cya Egiputa bajya bakora, abo mwahoze mutuyemo, kandi ntimuzakore nk'ibyo abo mu gihugu cy'i Kanani bajya bakora, aho mbajyana, kandi ntimuzakurikize amategeko yabo. Amateka yanjye abe ariyo mujya mwumvira, amategeko yanjye aba ariyo mujya mwitondera, aba ari byo mugenderamo. Ndi Uwiteka Imana yanyu, nuko mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye. Ibyo uzabikora azabeshwaho nabyo. Ndi Uwiteka. Haleluya. Uwiteka arakubwira ngo niwitondera amategeko ye, ukitondera amateka ye, uzabeshwaho nabyo. Dusoma muri iki gitabo batubwiye ngo ntitugakore nk'ibyo twakoraga by'Abanyegiputa tukibana nabo. Ntago bavuga bo mu gihugu cya Egiputa, hapana. Ngo ntitugakore ndetse ngo nk'iby'Abanyakanani bazajya bakora. Iri jambo ryabwiwe Mose ubwo yarashoreye, ubwo yari ari kumwe, ubwo yari ayoboye Abisiraheli abakuye mu gihugu cya Egiputa, bambuka inyanja. Imana igiye kubaha igihugu cy'isezerano kandi kibajyanyemo, aricyo Kanani. Imana irabihanangiriza, irababwira ngo bya bindi mwabonye, ya migenzo basogokuruza bakoreye hariya, bya bindi mwabonaga bari abantu bakora, mwebwe muramenye ntimuzabikore. Nshuti yanjye, uyu munsi ntabwo ari Abisiraheli babwirwa, hapana. Uyu munsi ntabwo ari Abanyegiputa babwirwa, nta nubwo ari bari Abanyakanani, sibo bavuga. Baravuga wowe, baravuga wowe aho urimo kuva, wavuye mu byaha ariko uramenye aho urimo kugana, uvuga ko winjiye mu gakiza. Wiguma gukora ibisa nk'iby'aba bandi, wiguma kuvuga ibisa nk'ibyaho wahoze, wiguma kugenda ingendo nk'iyaho wahoze. Oya,
iki ni igihe cyo kwitondera amategeko y'Imana, ni igihe cyo kumvira ubwiza bwayo, ni igihe cyo gushyikira ineza yayo. Hanyuma wabishyikira ibyo ngibyo ukabeshwaho nabyo. ngo niwitondera amateka yanjye kandi ukagendera mu mategeko yanjye uzabeshwaho nabyo. Ndi Uwiteka Imana, ndi Imana, ndi Uwiteka Imana yanyu. Ukuvuga ngo ukwiye iki? Kwitondera amategeko n'amateka by'Uwiteka, ubundi ukabeshwaho nabyo. Ntago ari ukugusaba ubutunzi, si ibindi bintu bidasanzwe arimo kugusaba, ni ukwitonda gusa, ukitondera amategeko n'amateka agutegeka. Ntugakore ibi, jya ukora ibi. Ntukavuga uku, jya uvuga uku. Ntukagende gutya, jya ugenda gutya. Ntukagende uku, ugenda uku. Ntukarebe ibi, jya ureba ibi. Ibyo ngibyo nubyitondera nk'uko amategeko y'Imana ari, nk'uko umwuka wera akwiye kukuyobora mu mutima, nibyo bizakubeshaho, kuko ari Uwiteka Imana ibivuze. Uwiteka Imana ntiyakubeshaho nabi, ntiyakubeshaho ubabaye, ntiyakubeshaho urwaye, ntiyakubeshaho uri mu bibazo bitandukanye. Iyo abigushyizemo amenya nuko abigukuramo, kubera yuko ari Uwiteka Imana yawe, uzabeshwaho nabyo. Nshuti yanjye, mureke duhindukire kandi duhinduke. Ikibazo rero, turashaka guhindukira ariko tudahindutse, ahubwo twahindukira tugahindukana n'ibyo twari dufite. Umuntu akavuga ko akijijwe, akaza mu rusengero, ariko uwari umujura akaguma akabikora, uwari umusambanyi akaguma akabikora, ahubwo akabikora mu buryo yatagatifuje. Uwari umubeshya agakomerezaho, uwakoraga bya bindi byose agakomerezaho. Nyamuna mwitonde, duhindukire kandi duhinduke. Uwiteka Imana abahereza umugisha. Mbifurije umunsi mwiza, mbifurije ibihe byiza, mbifurije ishya n'ihirwe muri uyu mugoroba. Ndakwifuriza ishya n'ihirwe ryo kwitondera amategeko n'amateka by'Uwiteka Imana, hanyuma ukabeshwaho nabyo. Yesu aragukunda. Hanyuma nimba wumva urwaye, wizere ko Yesu agukiza. Nimba wumva ubabare, wizere ko Yesu agukiza. Nimba wumva unaniwe, wizere ko Yesu agukiza. Wumva wuzuye agahinda, izere ko Yesu agukiza. Nimba wumva hari ibitameze neza muri wowe, nimba hari ibyo ubona bitagenda neza mu muryango, nimba hari ibyo ubona byacitse, humura, nta byacitse. Izere Yesu Kristo, ni umutabazi, ni umukiza, ni umunyamahoro, atanga ibyiringiro ku bamushakana umwete bose. Yaravuze, nimunshakana umwete muzambona, nimukomanga muzambona, nimunshaka muzambona. Ni ukuvuga ngo komanga ukingurirwe, mushaka uramubona, ariko umushakane umwete. Nshuti yanjye, mbifurije ibihe byiza. Musore, hindukira kandi uhinduke. Mugabo, hindukira kandi uhinduke. Mwana, hindukira kandi uhinduke. Mudamu, hindukira kandi uhinduke. Muyobozi, hindukira kandi uhinduke. Hindukira kandi uhinduke. Apana ibyo guhindukira gusa ariko udahindutse, n'ubundi ntacyo byaba bikumariye. Yesu Kristo nuhindukira ukemera akaguhindura, biragenda neza. Bifurije umunsi mwiza. Uwiteka Imana abahereza umugisha. Ciao ciao.